Ukuntu ka karirimbo, ukuntu nakabyinaga, kabyinaga. Nyereka. Najya mbigenza ngo wanjye wanjye se ngaho nakanyishyura kanyishyura njye. Uyu bamenyereye koza amagare nabi bagakore. N'ubundi noneho Akacecera. Nagakoresha. Aya, reka mbanze nkubwire, mwebwe muzi ibiriya byanyu ni ibya kuki, ariko njye mba nzi indirimbo zose, mba naziborokoye henshi. Yewe, indirimbo zose mba nzizi. Erega si umuntu yaba akanya wajya kubona ukabona byiza mbere. Hari indirimbo bita ngo yawe yewe, ubwo nishyire. Urayihagayishije. Ibiti byanyu sha. Amakuru ni meza. Ubuse mwari muri koza ibikoresho? Bari koza. Ese wowe uri gukora? Jewe usanzwe nyine aribwo maze gusukura ku idirishya. Mwasohoye bino byuma? Ibi byuma, ibyuma twari turi kuganira ku buryo tuzajya tubyina ku mpano zacu. Impano zanyu, mushoboye iki? Muze mumbwire. Ah, muze tubwire. Mbere yo kujya njya kwicara, muze mumbwire ibite byanyu bumva. Ni byiza. Mwiriwe mute se? Twiriwe neza. Mbega abana banjye sera! Sha, ndabona mumaze kuba abasore none se. Abana mwe rero ntimukananire. Murabona ndi papa wanyu, kandi mama wanyu yarigende, sinzi iyo yagiye, ngo numva ngo niyo mu mahanga, ntawamenya nimba ari muri Australia, nimba ari muri shetani, nimba ari muri ngo hari igihugu ngo bita shetani ibyo. Ariko njye naracyumvise. Cyitwa shetani. Numva bakita niba ari ya kirene. Ya kirene. Yego, ni ya kirene, ndabiko. Iyo kirene ngo kandi hamaze iminsi hari intambara, abana ba Ubu nawe bazamwitayo. Iyo babona. Ariko rero yaranansize, ariko sinamwifuriza gupfa, sibyo? Dore yuko namwe sese mumukumbera. Turamukunda. Ese harya muherutse kumbwira ngo mufite Imana? Dufite Imana, nibyo nahoraga nkubwira mu kanya. Namwe se? Nawe. Bose mufite iyihe? Ngange guhera kwa mbere mubaza, mufite impano koko? Dufite Imana. Ubu se mukuru wanyu yagiye he? Mukuru wacu? Ntabwo muzi wagiye? Ntabwo tuzi yagiye. Ego ko we, ubu uriya mukuru wanyu buriya ntiyananiye, wasanga yagiye gushaka ibyo kurya. Ni kateye, ariko niko yabaye. Niko ateye? Kabaye. Se wamugiriye iyihe inama nkawe? Ngaho mbwira. Nta nama namugira, kuko mugiriye inama n'ubundi igumira mu biti. Ese basi mwemera ko ndi papa wanyu? Turabyemera, turabyemera. Ntabwo muzananganya? Oya. Ba data nimuna. Cyane turamutse tugutaye, sinzi ukuntu ubuzima Murabona bwawe. turi mu bukene rero, ariko nanjye nifuza kumenya impano ya buri muntu wese afite. Wowe ufite iyihe impano? Mfite impano ngewe Wumva wakora iki? Wumva ushaka gutwara iki cyangwa gukora iki? Numva natwara moto n'amagare. Moto n'amagare, ubuse wabishobora? Nabishobora. Ahira. Nabishobora. Uretse nzakujyana kuri moto. Dore genda ufate kwa ririya gare ndebe ko washobora kuritwara. Nanjye rero murabona buriya mba niriwe mu kazi kanshotoye, ndi gushaka kugira ngo nzite kuri za mpano zanyu mwambwiye, sibyo? Wiga nkamurihirira, akabona akarangiza amashuri na za masters, sibyo? Noneho ugira umuziki, dore nawe nabashe kumubonera manza wige, namujyana mu ishuri ry'umuziki, sibyo? Noneho utwara amagare na moto. Ese bana banjye koko bimeze bite? Nanjye rero murabona buriya mba niriwe mu kazi kanshotoye, ndi gushaka kugira ngo nzite kuri za mpano zanyu mwambwiye, sibyo? Wiga nkamurihirira, mwana wanjye ra afite impano. Umwana wanjye afite impano yabaye. Ni umwana wanjye, ishuri uzarishobora, uzarishobora amana. Nibyari abana bafite impano, ngaho wo kwiga naze turebe. Wo kwiga. Wo kwiga ari ngwino uzane n'amakayi, zana n'amakayi. Kuzana ikayi imwe, wigira mu ikayi imwe hajya? Amayi. None se mwana wa? Uriga neza cyane bigacamo? Ndiga neza pe. Buriya rero mwana wanjye, ku kazi hari umubare wananiye. Hari umubare wananiye kandi nshaka kuwukora kugira ngo ningenda mpite nywukora neza nkusubize. Harya mwana wawe, mwa bana banjye, ko ari wowe wizeye, kabiri guteranyaho kabiri ni kangahe? Iki kibazo ni cyo cyakunaniye, ari icyo mu wa mbere ni zeru. Ni zeru? Ni zeru. Kabiri guteranyaho kabiri ni zeru. Ubwo nahita ngenda nsubizeho zeru. Yes. None se kwani 10 guteranyaho 5 ni kangahe? Papa. 10 guteranyaho 5. Unanakabya, niba utanize ibyo byakunanira. Ni 10. 10 guteranyaho 5 ni 10. Noneho aho ngaho komereza haguruka mwana wawe. Komereza, uzi ubwenge no muri Amerika uzangezayo. Yego koma. No, ngaho ugenda ukora uturimo murumuna wawe. Ngaho uw'igare, uwo kuzatwara moto n'amagare sinazi nawe mbwira. Ega, gakanze. Wa mwana wanjye ufite igare naze we. Naze hano. Ongera subiramo turebe. Ongera uhera ko hariya. Uzaturebe turebe. Ongera. Uzi ko abana banjye bafite impano wana. None se kuki uri kugenda kuri karenge utari kuba ngo upande ujye hejuru sha mwana wa? Ndi kuryiga. Urimo uragiye. Noneho umutware mu ishuri bigisha neza, uzaza ufite na serime. Serime harya abana ba ni serime? Perime. Perime. Ni igare se bavuga perime. Kandi Ni imodoka. Ni moto. Ni indege. Uzatwara indege, imodoka, moto n'igare byose uzabibona perime. Ngo ni perime. N'iyi gare uzayibona. Uziko uzajya untwara sha. Urabizi? Urabizi, uvuga ati papa. Yego papa. Yego papa. Uyu icyo ni cyo kinyabupfura cya mbere cyo kubaha ababyeyi, sibyo? Yego papa. Uziga neza? Yego papa. Umva ngiye kukurihira ubone serime, perime, serime. Perime kugira ngo uzabashe kuntwara mu modoka, mu ndege, muri moto, ku igare ugera ahaterewe. Uko ugumaho untwara ku igare ugera ku hatere, umanuka ahazamuka, uzamuka untwara, sibyo? Yego mwana wa, ni ukuri rwose uri akagabo. Kandi rwose nzakurihirira neza cyane. Uvuye uzanye igitoki gikuye he? Igitoki gikuye ugikuye none se ko cyahwanyutse ugikuye hehe? Ntabwo ukibye. Ariko mukuru wanyu yarananiye mwa bana mwe, ni uwo kurya gusa, ni ukujya azana ibitoki yibye. Nibyo wavuze do. Reba iki gitoki giteruye ahantu, dore n'imvura yaguye wari uri kukiba ugikuye. Uyu mwana yarananiye mw'abantu, umwana yarananiye cyane. Ngaho ugenda ugisige hariya, ndetse mperereza ahantu wagikuye, baze ugisubizeyo. Urikumva? Genda uhagarare hariya vuba vuba nkuhana, sibyo? Urikumva? Ariko abandi bana iyo baguye ababyeyi baravuga ati ngo mukomere. None mwebwe umubyeyi aragwa mwanya mukavuga ati ngo mugaseka. Data yegosha ugira ikinyabupfura, namwe nimuzongere.